Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wa Ayinkamiye Marie Louise, wavukiye mu Ntara y'Iburengerazuba, mu Karere ka Ngororero, mu Murenge wa Nyange, ni mu cyahoze ari Komine Kivumu, Perefegitura ya Kibuye, mbere ya Jenoside. Ndubatse, mfite umugabo n'abana batanu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagira ngo mbwire abateraniye hano ko ubuhamya bagiye kumva ari ubw'umuntu wari ufite imyaka 11 mu gihe cya Jenoside. Nari mutoya, ariko mfite byinshi nabonye, hari n'ibyo nagiye nsobanukirwa uko nagendaga nkura. Navutse mu muryango w'abana barindwi, abakobwa batatu n'abahungu bane, dufite ababyeyi bombi, tubayeho ubuzima busanzwe bw'abandi Banyarwanda. Cyakora twari dufite umwihariko twari dusangiye n'abandi Banyarwanda bitwaga Abatutsi, bwo kubaho mu buzima budafite umutekano wuzuye. Mama wanjye yavukaga muri Komine Kibirira, aho mu kwezi kwa 10, hagati y'itariki 11 na 15, 1990, muri Komine Kibirira hishwe Abatutsi barenga 350. Ubwo ni rwo muryango wa mama wanjye wose washize. Ntangira kubona ko tubayeho ubuzima tudafitiye uburenganzira. Ni kenshi cyane nabonaga mu rugo mu ijoro amafirimbi avuga, induru zikavuga, nkabona ababyeyi baratubyukije bakajya kuducumbikishiriza mu baturanyi cyangwa se ku kiliziya cyangwa mu babikira. Ibyo nabibonaga kenshi. Ikindi ni uko mu mashuri twigagamo, njyewe ishuri nigagamo twari Abatutsi babiri, gukorerwaho umwitozo wo kuduhagurutsa, bavuga ngo Abahutu bahaguruke n'Abatutsi bahaguruke. Ikintu cyanteraga igikomere gikomeye ko nabonaga iwacu mu rugo twifashije mu buryo natekereza ko ari twe dukwiye kuba turi abantu bameze gutyo. Najyaga ntekereza ko bibaye ari ibigurwa, bagombye kuba barabiguze kugira ngo natwe twibone mu muryango nabonaga abandi benshi babarizwamo, kandi bikadutera ipfunwe mu bandi. Mu 1994, ukwezi kwa kane, ku itariki 7, twari iwacu mu rugo mu muryango, Habyarimana yapfuye. Ndabimenya nk'uko n'abandi bose babimenye, cyakoze njyewe sinamenye ingaruka bidufiteho. Ku myaka yanjye numvaga ari bisanzwe, ariko mbona abandi barijimye, mbona ntabwo babayeho, harimo ikintu kidasanzwe. Mu rugo iwacu, mu bana barindwi twari duhari turi batanu. Ku itariki 8, mama na papa wacu, mama wacu we yari yagiye i Gitarama kureba umwisengeneza we wari urwaye. Jenoside itangira atari mu rugo. Byaje kumuviramo amahirwe yo kurokoka, arokokeye i Kabgayi. Musaza wanjye mukuru w'imfura yamenye ibirimo bitegurwa, agenda n'amaguru yihuta, ajya i Gitarama n'amaguru mu ijoro, agerayo. Nawe byamufashije kuza kuzarokokerayo. Nari mfite mukuru wanjye wundi mukuru, ntabwo yabaga mu rugo, yari yaragiye kwiha Imana, aba ahantu bita i Mukarange. Uwo munsi wacu mu rugo ku itariki 8, mu ijoro ryo ku itariki 7 rishyira 8, twari dufite umuryango twari duturanye wabaga ahitwaga i Bweramana. Iryo joro baraye bawishe, wari umuryango mugari cyane. Hanyuma nkangutse mbona iwacu hateraniye abantu benshi, ndikanga. Barambwira bati kwanda ku bana bapfuye. Mu gitondo papa abyuka abwira mukuru wanjye ati: "Jyana murumuna wawe na musaza wawe mutoya mujye ku kiliziya, natwe nimugoroba turaza kubasangayo." Ubwo yari kiliziya ya Nyange, paruwasi ya Nyange, niho bari barimo kutwohereza. Njyewe nahise mbabwira, ndababwira ngo mwanyemereye njyewe nkajya kwa marraine wanjye. Nari mfite umubyeyi wa batisimu. Nari maze iminsi mikeya mbatijwe, numvaga ari ahantu mparaye, ntabwo ari uko nari nzi ko naharokokera. Hanyuma ndababwira nti: "Mwaretse akaba ariho nigira," kuko n'ubundi ku kiliziya atari amakiriro, yari amaburakindi kujyayo. Barambwira bati: "Se n'ubundi ntabwo tuzi aho umuntu azakirira, nibakureke wigendere." Navuye mu rugo nzamukana na mukuru wanjye na musaza wanjye mutoya. Abandi basaza banjye bakuru babiri bari mu rugo, bari bagiye kwahura amatungo. Hanyuma tugeze ahantu twagombaga gutandukanira, bagakomeza bajya ku kiliziya, nanjye ngakomereza aho yitwaga Ingobagoba, aho nari ngiye kwihisha. Mukuru wanjye arandeba, arambwira ati: "Ngaho genda, Imana nikugirira neza tugashobora kurokoka tuzongera tubonane." Ariko ntabwo byashobotse, mukuru wanjye ntabwo nongeye kumubona ukundi. Yakomereje ku kiliziya na musaza wanjye mutoya, njyewe nkomereza mu muryango nari ngiyemo. Mbere yuko nkomeza ubuzima nabayemo aho nari ngiye, kamvuge gatoya urugendo rw'abarigiye ku kiliziya, nubwo ntari ndi, ariko aho nari ndi makuru nayanamenyaga, ndetse na nyuma dukomeza gukurikirana kugira ngo turebe ko hari umuntu yaba yararokoye, nubwo bitadukundiraga. Kenshi twumvaga amakuru mabi y'urupfu bapfuye. Nashoboye kumenya ko bageze ku kiliziya nimugoroba ku munsi ukurikiye. Mukuru wanjye bari bashonje, ajyana agasaza kanjye gatoya, bajya mu babikira twari tuziranye, kuko umuryango wabo niwo mukuru wanjye yari agiye kwihama Imana. Bagenda nk'abagiye gusaba ibyo kurya. Hanyuma mukuru wanjye arya urwara agasaza kanjye ngo katamukurikira bavayo. Agasaza kanjye kaje kurokoka. Ayo ni amakuru yo yambwiye nyine uko byagenze kugira ngo asigare ku babikira. Mukuru wanjye yasubiye ku kiliziya, ubwo yari arimo na papa wanjye na basaza banjye babiri. Papa yagerageje kubashyira mu miryango ngo babahishe, ariko ntibyakunda, bahita babazana ku kiliziya nabo, aho umugambi wo kubicira wari uteganyirijwe. Hanyuma babaye mu kiliziya, bagerageza kwirwanaho uko bashoboye, ntibyakunda, kubera ko ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane nibwo Padiri Seromba wari uyoboye kiliziya ya Nyange yatanze uburenganzira bwo gusenya kiliziya yose, kugira ngo bizere neza ko Abatutsi bose bari bahungiyemo barangiye kwicwa. Kiliziya barayihiritse, ubuzima bw'abacu bose burangirira aho ngaho. Ubwo ninjye wari ukomeje kubaho ko nabitekerezaga. Nari naragiye mu muryango kwa marene, yari umugabo n'umugore, umugore wahigwaga, umugabo adahigwa. Umugabo yari umwarimu, umugore ari umugerefiye w'urukiko, bari abantu bakomeye. Hanyuma akaba umusozi utari uri hafi y'iwacu, hamwe hari muri Ngobagoba, ahandi iwacu ari Murambi. Njyewe ntari umwana muto, ku myaka 11, ntabwo abantu benshi baho bari banzi, ariko kubera ko urwo rugo rwari rurimo uwo mubyeyi, hahoraga ibitero buri munsi. Bazaga kuhatera bakadusohora twese tugahagarara hanze. Ariko ngera muri urwo rugo, umugabo nyir'urugo yarambwiye, arabirebye barabibona ko mpahungiye, arambwira ati: "Nihagira umuntu ukubaza uwo uri we, ujye uvuga ko uri umwana wa," yambwiye izina rya mukuru we wabaga i Kigali, ati: "Ujye ubabwira ko waje mu kiruhuko hano muri vakansi." Hanyuma ndabifata, icyakora ntawabimbajije. Baradusohoraga tugahagarara hanze ku mugaragaro, nkabona ibitero byinshi, bafite amacumu n'imihoro, intwaro zose bakoreshaga, umutima ukansimbuka. Bakaduhagarika hanze twese, ariko nareba amasura nkabona ntawe nzi. Bakinjira mu rugo, bagasahura ibintu byose, bakabimena, bashakamo uwo mudamu. Bakamubura, barangiza bagasohoka bakagenda. Urwo rugo ni urugo mfata nk'intangarugero. Bagerageje guhisha umubyeyi wabo mu buryo bwose bushoboka. Iyo bamenyaga ko ibitero biri buze, bararaga ijoro ryose bamugenza, bakamubitsa ahantu, hanyuma bwacya byagenda bakongera bakamugarura. Yaba ari mu rugo, bakirirwa mu rugo aho ngaho bose, abasore n'inkumi bagumaga aho mu rugo, nta kindi cyabaga muri urwo rugo. Ubwo buzima twabubayemo. Hanyuma igihe kimwe barambwira bati: "Ejo hazaza ibitero by'iwanyu by'umugabo bita Ndungutse." Nawe wayoboraga ibitero by'iwacu. Baravuga bati: "Nawe uyu munsi barakubona." Bampa umwana twari mu kigero kimwe, ambyutsa nijoro nka saa 10, bamubwira ahantu anjyana. Twagenze urugendo nk'urw'amasaha nk'abiri n'amaguru. Hanyuma tugeze mu nzira batangiye gucya, duhura n'uwo mubyeyi nari ngiyeho, dusanga umubyeyi yikoreye amaboko, ati: "Abana banjye nanjye bamaze kubica, ntaho mbajyana." Turakata dusubira inyuma, turongera dukora urugendo rusubira mu rugo. Nageze mu rugo mbisikana n'ibitero bivuye gusaka mu rugo bisohoka, nanjye ninjirira mu yandi marembo. Ibyo bitero by'uwo munsi mbikira gutyo. Ubwo buzima tububamo, tubumaramo amezi agera kuri 2, kwa kane, kwa gatanu. Mu kwezi kwa gatandatu ntekereza ko aribwo twatangiye kumva bavuga ngo abantu bahunze Inkotanyi, bati: "Mugomba guhunga." Twatinze kuva mu rugo kuko umubyeyi twari tukiri kumwe yari akiriho. Twibaza aho tuzanyura, ariko kugumamo nabyo biba ikibazo, kuko Interahamwe zasubiraga inyuma zigenda zijya mu ngo zica abantu, ndetse n'amagambo atangiye gukwira, bati: "Uyu muryango twarababwiye gukorana n'Inkotanyi, umurambo w'umugore twaramubuze, twarawubuze, banze no guhunga bakorana n'Inkotanyi." Hanyuma nyir'urugo aratubwira ati: "Mugende." Baduha ibintu dushobora kwitwaza. Njyewe bampa ikirago gishobora kuntwikira imbere n'inyuma. Hanyuma dukomeza urugendo rwo guhunga nk'abandi. Ariko ababyeyi b'urwo rugo ntabwo baje. Umugabo n'umugore baje ku munsi ukurikiyeho. Bageze ahantu bita ku Rufungo, bahasanga bariyeri, umugabo n'umugore barabica. Aho twari turi, twari tugeze Rubengera. Njyewe nari naramenyereye nyine ko nabaye imfubyi ari njyewe uhari. Ba bana twari kumwe nabo, ubuzima bwabo nabo babaye ubw'ubupfubyi. Hanyuma aho twari turi Rubengera, baratubwira bati umukobwa mukuru wari usigaye muri urwo rugo, ubwo ni wari usigaye nyine ayoboye abasigaye. Duhura n'umubikira bita Mama Yohani, arambona aravuga ati: "Uyu mwana," ati: "hari musaza we ukiriho." Umukobwa baravugana, aramubwira ati: "Ese kureba n'ubundi natwe tutamerewe neza, uyu nawe baza kumunyicana, wamfashije nawe ukamujyana aho umusaza we ari?" Umubikira aramfata anjyana ahantu hari imodoka y'abazungu b'Abafaransa. Nsanga hari abandi bantu badupakira muri iyo modoka, badutwikira nk'abatwikira imitwaro. Imodoka iragenda, tugenda tutazi aho tuva n'aho tujya. Nza kwisanga tugeze ahantu hari ikigo cy'amashuri abanza bitaga ku Rw'impiri. Aho hari icyo bita zone turquoise. Mpageze badushyiramo, nsanga barimo barandika abantu. Mu by'ukuri nagendaga ntazi aho ngiye. Abantu twari kumwe sinari nzi niba ari Abatutsi cyangwa ari Abahutu. Umuryango nari ndi kumwe nari maze kuwusiga. Umubikira wambwiye ngo ngende nawe ntiyaje, na musaza wanjye akiriye sinashoboye kumubona. Noneho mbona mbayeho mu isi ntazi, nkigira hirya nicara ahantu ku ibuye, ntangira kurira. Umubyeyi umwe anyuraho arambaza ati: "Ese kuri kurira?" Ndamubwira nti: "Ese ubu ndabaheye?" Arambwira ati: "Hangana, aho abandi bari bube nawe niho uri bube." Hanyuma nza kubona ko ubuzima ari aho bukomereje. Nza no kugira umugisha wo kumenya ko abo bantu, ntiwamenya icyakubwiraga ibintu, nza kumenya ko abo bantu turi kumwe aho ngaho nabo ari abandi Batutsi bakeya bashoboye kuzana nanjye bari guhunga. Bahungishirijwe aho ngaho. Twari ahantu hari impunzi nyinshi hakurya no hakuno, ariko iryo shuri dusa n'abarimo turi Abatutsi, ku buryo twari dufite imbibi tutabasha kurenga, uharenze Interahamwe zitazimwica. Aho hantu twabahaye ubuzima bugeze mu byumweru 2. Hanyuma numva bari kumva amaradiyo, bagize ibyishimo byinshi, bati: "Inkotanyi zifashe igihugu." Bati: "Turatashye." Bavuze ngo turatashye, umutima numva urongera urandiye, ntangira kwibaza aho ngewe ntashye. Mu by'ukuri numvaga ari njye uri ku isi njyenyine mu bantu iwacu. Hanyuma buracya batwuriza imodoka, baratubwira bati: "Mugende." Twurira imodoka z'Abafaransa, turagenda. Cyakoze noneho ntabwo twagiye badutwikiriye, twarabonaga hanze tuhareba. Hanyuma tugera ahantu badukuramo, baratubwira ngo dukomeze imbere. Tuvamo, dukomeza imbere, twigiye imbere tubona imodoka ya gisirikare, imodoka y'abasirikare b'Inkotanyi. Twinjiramo, Inkotanyi ziratujyana. Icyo gihe igikorwa cyahabereye ntabwo nashoboye gusobanukirwa icyo ari cyo. Cyakoze naje kumenya nyuma y'uko hari habayeho ubwumvikane hagati y'Inkotanyi n'Abafaransa kugira ngo bashobore kurekura impunzi z'Abatutsi bari bafite. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwarakoze kudukurikirana no kudushakisha aho twari turi hose. Inkotanyi zatugejeje i Nyabisindu, Gitarama, dusa n'abatangiye ubuzima. Aho mpamenyera amakuru y'uko mama wanjye yarokotse, nza no kumubona, umunezero numva uragarutse. Dutangira ubuzima bwo kwiyubaka. Umusaza wanjye muto yaje kurokoka, umusaza wanjye mukuru yaragiye mu gisirikare, nza kumubona nyuma. Dutangira ubuzima bwo kwiyubaka mu bikomere byinshi by'ubupfubyi n'ubupfakazi. Hanyuma ariko ubuzima buremera, Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda iduha ibyangombwa nkenerwa kugira ngo ubuzima bukomeze. Tugisubira mu mashuri, turiga, turarangiza. Mfite amashuri kugera ku cyiciro cya gatatu cya kaminuza, icyo nize niyishyurira, numva ubuzima bwaragarutse. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, imyaka 30 irashize muhagaritse jenoside. Kuri twebwe imyaka 30 irashize twongeye kubona ubuzima. Uyu munsi wa none umwana wanjye mukuru afite imyaka 11, ni imyaka ingana nk'iyo nari mfite mu gihe cya jenoside. Ahubwo kubera kuvukira kuri leta zitandukanye, uyu munsi umwana wanjye ni muzima, ni Umunyarwanda muzima. Niko ajya ataha avuga ngo: "Ndi Umunyarwanda muzima ukunda igihugu n'abagituye." Yubatse neza, afite ubuzima bwiza butandukanye n'ubwo nabayemo. Turabashimira umurongo mwiza mwaduhaye wo kubaho nk'Abanyarwanda. Kandi uyu mwanya nsoza ubuhamya bwanjye, ndabizeza ko twebwe nk'Abanyarwanda, by'umwihariko abarokotse jenoside, turimo turubaka igihugu, dufite imbaraga nyinshi n'umwete mwinshi wo kurinda ibyagezweho, kandi tuzabigeraho. Murakoze, dukomeze kwibuka twiyubaka.